mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ibice byaho 31 dusome ku murongo wa 4. Imana ibaho umugisha. Murongo wa 4 wakiraho ijambo tugiye gusangira muri iminota y'umugisha. Dufite byinshi byo kuvuga ariko reka banze tuvuge ku ijambo ry'Imana. Agira umusomyi udusomera. Nzongera kukubaka nawe uzaba wubaki, wa mwari wa Isirayeli we, uzongera kugira amashako yawe kandi uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Imana ikumpera umugisha. Haleluya. Umva icyo Umwuka Wera tubwira iki gitondo. Imana irimo iratubwira ngo Uwiteka Imana yacu izatwubaka, kandi nitwubaka tuzaba twubakitse. Ndashimira Imana ifite ubushobozi bujya bwubaka abantu bayo. Haleluya. Ititaye ku byagusenye, ititaye ku minsi umaze iminsi usenyutse, ariko ikakubwira ngo niteguye kukubaka. Kandi ikubatse urubakika pe. Aho umuntu ava akagera ni umunyantege nke, ariko yagize umugisha Imana ikamugira imbabazi n'ubuntu, iramwubakika, iramwubaka kubakika akagaragara. Haleluya. Haleluya. Wongera umukomere amashyi mwami wawe. Hari ibintu bijya bisenya abana b'Imana, bikabarusha imbaraga, bikabasenya pepe. Ariko umunsi umwe Imana yabo ikitamurura ikabubaka. Iki gitondo cy'umugisha ijambo ry'Imana rije kongera kubaka ubuzima bwawe. Imana yaratwubatse, izakomeza twubake kugeza igihe umwami wacu azazira akitwubaka. Haleluya. Haleluya. Ngo wa mwari wa Isirayeli we, Uwiteka Imana yawe izakubaka, kandi uzongera usubire mu mbyino zawe, uzongera usubire mu munezero wawe. Haleluya. Ndumva ari cyo jambo nshaka kuganira namwe mu minota mikeya mfite. Imana yohereje Yesu ireba ko umwanzi yasenye abantu be. Yesu aramera b'intwari, ntiyatinya umusaraba, ntiyatinya amacumu bamuteye, ashaka kubaka mutijima ndetse nawe. Haleluya. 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 Nzakubaka, kandi nimara kukubaka ntabwo uzagumiza kunyeganyega, ahubwo uzaba wubakitse koko. Imana niyo yubaka umuntu akubakika. Hari igihe twibeshya hakagira ibintu bigaragara ko bitwubatse, ariko umunsi umwe bigasenyuka, natwe tugasenyukana nabyo. Ariko Imana iyo yakubatse, niyo uhuye n'intambara ugomba wubakitse. Imana yinjiye mu rugo rw'umugabo witwa Yubu, iramwubaka pe. Iramwubaka, yubaka ibitekerezo bye, yubaka umutima we, ibindi byose byagiye yagumije Imana ari Imana. Haleluya. Haleluya. Muri iki gihe habaye imiyaga myinshi isenya abana b'Imana, ariko ku muntu wubatswe n'Imana uyu munsi arakomeye. Imana iracyari Imana, uko byayimeze uko ariko kose iracyari Imana. Haleluya. Nzakubaka, yo niyo Mana ibyivugira ngo izakubaka.
ibwira abantu bayo bari barasenyutse, ariko icyo Imana yavuze yaragisohoye, irabubaka kandi barongera barubakika. Uzi kubwira umuntu uri mu butayu, uri mu maboko y'umwanzi, udafite ikintu icyo ari cyo cyose, ufitwe ububasha n'umwanzi, Imana ikamubwira ngo njyewe ndakureba, ndabona ngomba kukubaka kandi ukaba wubakitse. Nukuvuga kwacu nuko Imana yatwubatse inshuti, kandi ubu turacyategereje kwigumiza ikatwubaka ku rwego ishaka ko twubakika. Yesu yagiye aca ahantu henshi agasanga abantu basenywe na Satani, yabageraho yabitegereza akabona bavamo abantu bakomeye. Hari abantu benshi bari baragiye batwawe n'imiryango, hari abantu benshi bari baratawe, hari abantu benshi amategeko yarasuritse inyuma, ariko Yesu aje kubaka umwana w'umuntu ntago yarebaga iminsi amaze yarasenyutse, ntago yarabaga iminsi amaze mu bibazo, ahubwo aravuga ngo nje kubaka, kandi mara kukubaka biragaragara. Haleluya! Wongera usubira muri iryo jambo, ongera udusubiriremo, ntago nubatindire, kandi Imana irakora ikintu gikomeye hagati muri twebwe imbere. Nzongera kukubaka, nawe uzaba wubakitse. Urakabyara wa mukobwa w'Imana we, umwami wawe aravuze ngo nzongera nkubake. Hari abantu bahoze bubakitse ariko umwanzi arabasenya. Hari abasenywe n'inshuti zabo, hari abasenywe n'ibyo bizaniye, hari abasenywe n'ibyadutse, ariko Imana iravuze ngo wa mukobwa w'i Siyoni we, wa Isiraheli we, Imana izongera kukubaka kandi uzaba wubakitse. Isiraheli yarasenyutse ku buryo bukomeye pe, baratatana, iwabo harasenyuka, ibyo byose birasenyuka, ariko umunsi umwe Imana yarawubatse, barafatika pe, ititaye impamvu zagiye zibasenya, ititaye ku byabakoye mu masezerano, ariko ko ryari ijambo ryayo, irabubaka kandi bagira gute, barubakika. Mworoshye rero, buri muntu wese yareba ahantu hasenyutse, igihe mbwiriza ijambo ry'Imana, noneho twatangira gusenga ukambwira uti Imana nyubaka. Ntagombye gukurura cyane, ahubwo kubera igihe gitoya ukavuga ko umwuka w'Imana arimo kuvuga ngo azatwubaka. Ni hehe nasenyutse? Ni mu kwizera kwanjye? Ni umubiri wanjye wasenyutse se? Ni mu rugo rwanjye se? Ni mu butunzi bwanjye se? Nkavuga ngo ijambo ni iryanjye. Noneho mu minota mikeya mfite twakinjira mu gusenga, ukereka Imana uti ijambo ryavuze ngo uzanyubaka, nyubaka. Noneho twakoresha igihe neza, na buri muntu wese akagira icyo abwira Imana, atari gutekereza kuvuga imibare myinshi, barashaka kuvuga iki, arashaka kuvuga iki. Oya, umwuka w'Imana aravuze ngo izakubaka. Ngeze umugisha rero ni njyewe, nanjye hari aho nshaka kunyubaka. Niyo umwuka w'Imana yampaye ijambo, mukanya ngiye gupfukama mubwire imfuruka itubatse, idafite imbaraga, inyeganyega, yubake n'Uwiteka Imana yanjye. Haleluya! Mwongere muyikomera amashyi menshi cyane, mutorero y'imbaraga. Imana ishimwe kwitwisa abari bayo. Yewe mwari w'Imana we, vuga ngo karame. Iragukunda, uri umwari wayo, niwe mugeni wa Kristo, niwe byirato bya Yesu imbere ya Satani. Uri ibyirato by'Imana uyu munsi n'umunsi w'amateka. Imana igushyize mu bandi bagabo Rawure, iravuga ngo uyu mugabo witwa Rawureni namukuye mu nzoga, ubu ni ibyirato byanjye. Yaba ari uriya mutamu mu bandi batamu, akavuga ngo uyu mutamu ni ibyirato byanjye, namukijije iki n'iki,
namugiriye neza, namukurije neza yanjye, naramuhumurije, namwambitse icyubahiro atari afite, akanga ibi ni ibyirato byanjye. Uri ibyirato by'umwami w'abami. Haleluya. Yaravuze ngo ndashaka kukubaka bundi bushya kandi kakuzubakwa, wowe mwari wa Isiraheli uzasubirana ingoma zawe maze usagarwe n'abantu bari mu birori. urakabyara. Nyirimungu Imana imuhe umugisha abahishurirwa. Uzongera unezerwe ugarukane ibirori byawe. Ese hari ibyakunyaza umunezero wawe? Hari ibyakunyaza ibitotsi byawe? Hari ibyakunyaza ibyishimo byawe? Hari ibyakunyaza kuramya Imana kwawe? Hari ibyakunyaza gukorera Imana yawe? Uwiteka aravuga ngo nzakubaka ibyo byose byagusenye bikakwamba ibyawe, azongera abikugarurire. Haleluya. Nzakubaka. Imana iyo yubakiye umuntu wayo iramwubaka, ikamukomeza, ikamushingisha imizi, akayiramya mu gihe cy'ubutayu, akayiramya mu gihe cy'amapfa, igahora iri iya mbere mu rugo rwe, igahora iri iya mbere igihe icyo ari cyo cyose. Mbifurijwe kubaka n'Imana mu bice byanyu byose. Haleluya. Haleluya. Zakubaka. Kadusome igitabo, kadusome muri Mariko ibice byaho 9 ku murongo wa mbere ugeze ku wa 11. Kamufashe muyobozi 9 Yohana Mariko nibeshye, ubutumwa bw'isa bwa Yohana ibice 9 umurongo wa mbere iyo tugeze ku wa 11. Komera Imana amashyi menshi cyane. Iki cyanditswe kirimo ibintu byinshi. Haleluya. Haleluya. Turimo turavuga ngo Imana irakubaka kandi ukaba wubakitse pe. Hari abantu bashobora kuba bafite ibibazo batekereza uburyo ubwo aribwo bwose, bakavuga ngo ibyanjye bishobora kubakika hatwaye imyaka n'igihe, ariko Imana siko iteye. Dore ijambo tuvugana
yaza igafungura ibitekerezo byawe gusikanagamo ijambo rye, bikaba birarangiye ukubakika. Haleluya. Aha hari ikibazo cy'uyu mugabo, cy'uyu muntu wavutse atareba. Noneho abantu bamwe batekerezaga ko ashobora kuba yaravutse yarabitewe n'ibyaha by'iwabo cyangwa ibindi. Bamwe bati umuntu ko avutse ari uruhinja kandi akavuka atareba, byatewe n'iki? Kuko yari atari yakora icyaha. Bamwe nabo bashaka gukora imbere bavuga bati ni ibyaha by'iwabo. Yesu arangije arababwira ati ntabwo ari ibyaha by'iwabo, ahubwo nashaka kumwubaka kugira ngo imirimo yanjye igaragarire muri we. Nubwo ari umunezero wawe kubakika, ariko by'Imana ni n'umugisha w'Imana, ni umunezero w'Imana kubona ikubatse kugira ngo yayo igaragarire muri wowe. Nubwo ushaka, ariko n'Imana nayo irabishaka kugira ngo noneho kukubaka kwawe bigaragaze imirimo yayo. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane. Mwumvise ijambo mvuze, ndabuze nubwo kubakwa kwanjye ari inyungu zanjye, ariko n'Imana yashaka kubaka kugira ngo noneho icyubahiro kibe cyayo. Ubwo urumva rero harimo ubushake bwayo cyane. Murariyumvise iryo jambo? None nabuze ngo ibyatumye indwara ibaho, noneho Yesu akaba amukijije. Imana yashakaga kugira ngo imirimo yayo igaragarire muri wowe. Iyo Imana ikubohoye, iyo Imana ikubatse, nayo ibona icyubahiro cyayo ku byo yubatse. Ikavuga ngo Mutijima yari yarasenyutse, Rusi yari yarasenyutse, none ndamwubatse, kandi ntabwo yubatswe n'izindi mbaraga, ahubwo yubatswe nanjye. Ngo byagira ngo imirimo y'Imana igaragarire muri we. Ikindi kandi uko batekerezaga ko ashobora gukira, ntabwo ari ko yamukijije. Umuntu yarahumye arwaye amaso, noneho Yesu atobye icyondo agishyize mu maso. Noneho utekereza iyo mikorere. Niyo mpamvu imikorere y'Imana itandukanye n'imikorere y'ubwenge bw'abantu. Muri aka kanya rero Imana yakubaka ugitekereza ibyo abantu batekereza ngo bizacaha. Inzira y'Imana, Imana ntabwo ishobora kubura inzira. Haleluya. Hari ijambo badusomeye ngo abamubonye bose baramutangariza. Yarasenyutse ntabwo ari we, ariko kuko Imana yakubatse bakavuga ngo asa nawe, ariko aba ari wowe kuko wubakitse. Iyo Imana yukubatse, ubuzima bwawe burahinduka pe. Abari bakunze uri hanze bageraho bagasanga niwe yoboye iteraniro, batangira gushidikanya batari ko suriya ni kanaka tuzi, ariko turabona umutwe wenda gusa n'uwe, turabona wenda kureshya. Uyu mugabo rero Imana yaramwubatse, abari bamuzi batangira kumugirira impaka, baramubwira ngo ni we cyangwa asa nawe. Ndakwifuriza ko Imana yakubaka hakagira ibintu bigaragara bihinduka. Imivugire yawe igahinduka, icyicaro cyawe kigahinduka, imikoro yawe igahinduka, bagatangira kuvuga ngo ntabwo ari we, uyu ntabwo ari Mutijima wa kera, ahubwo uyu ni umushya wubatswe n'Imana. Amen. Haleluya. Ndakwifuriza mu gukizwa kwawe no kwegera Imana yawe ko hashobora kuba ibintu bashobora gutangarira kuri wowe. Kuko Imana yubaka abantu mu mitekerereze, Imana yubaka abantu mu butunzi, Imana yubaka abantu ku mubiri ikabakiza, mu bice byose. Ntabwo mfite umwanya najya muri buri gice cyose. Amen. Ariko Imana ishimwe ko uyu mugabo yamukijije mu gice cyo kureba.